nta muntu wayitwaye ahubwo habayeho hari umuntu wa create account turamu reportinga icyo rero YouTube yakoze yisifata account social area I mean ya content zose umuntu yari uploadinze izishyira kuri account yacu rero twasabye ko basiba ahubwo ya account kugira ngo ibyo byose bigere ko twe nta bushobozi dufite bwo kwaccessing izo content kandi ziri kuri account yacu kuba polisi yaza mu gitaramo ni ibisanzwe ko nubundi na hano polisi niturindira umutekano n'ibitaramo byabaye so nara performinze maze guperforminga umuhanzi wanyuma yari kuba nje narindaje kuririmba igitaramo kirafungwa sinzi ushinzwe gufunga cyangwa se gufungura stade nta makuru ahagije mbifiteho ariko nta muntu numwe wigeze abangamira performance yanjye byari kuba ikibazo iyo mba nakuwe kuri stage nabi cyangwa se nahohotewe cyangwa se nakuwe kuri stage ntamaze gukora akazi nari nahamagariwe gukora nta muntu wayitwaye ahubwo habayeho hari umuntu wa create account turamu reportinga icyo rero YouTube yakoze yisifata account social area I mean ya content zose umuntu yari uploadinze izishyira kuri account yacu rero twasabye ko basiba ahubwo ya account kugira ngo ibyo byose bigere ko twe nta bushobozi dufite bwo kwaccessing izo content kandi ziri kuri account yacu rero ntago ari ibyahatari bibaho nyine ushobora gukleminga aho kugira ngo YouTube ibisibe ahubwo ikabishyira kuri official account yawe nibisanzwe rero ntagira umuntu bigiraho ikibazo ntago bikaze Bruce uretse gukora indirimbo na Harmonize Zanzibar yamamaza Zanzibar iyo urebye ubukerarugendo bwaho uko buteye urumva wagezeyo amashusho murayafata ni indirimbo ubona yatanze uyu musaruro cyane cyane ku bukerarugendo bwo muri kiragihu nta kugeza ubu sindasubira muri Zanzibar nyuma y'uko dukoreye iyo ndirimbo ariko nkurikije amakuru mpabwa n'abantu nuko icyo indirimbo bashaka kwikora yaragikoze nkurikije na feedback mbona kuri social media numva abantu bajya muri Zanzibar iyo washyize iyo ndirimbo nyine barantaginga birakora byagenze neza mbega yabyaye umusaruro yagombaga kubyara ariko se guhabwa uburenganzira na Perezida Samia Suru akaba umwanya nyine kugira ngo mufatire amashusho hariya urumva mwarahuye mwaraganiriye wowe nk'umuhanzi uriyo muri Zanzibar cyane cyane n'imikoranire y'ibihugu byombi wabonaga bimeze rero buriya abayobozi barumva ari abo kubahwa cyane icyo nakoze nuko nahawe akazi nkagashyira mu bikorwa ndangiza nkakahemberwa numva uruhare rwanjye ari urwo ibisigaye ubwo wenda sinzi ukuntu byagenda gusa ni n'ikintu cyahatari kuba umuhanzi nkanjye wakuriye nkakorera hano nkahabwa akazi n'ikindi gihugu cyo gukora indirimbo yo kucyamamaza byanze bikunze abo bantu hari umuntu baba bambonamo nibyo kwishimira ntabwo nigeze mbura cano icyo kibazo bakibaza umuntu wayibuze kuba nyine ibihangano ngo byajyagaho n'uruhare undi wabyaccessi nzi nubwo byatwara igihe gitoya ariko buriya urumva maze gusobanura icyo kibazo ntabwo nigeze mbura cano kabisa ni ukuvuga ngo iyo feeling ntayo nigeze ngira kuko icyo kibazo ntacyo nigeze mpura nacyo reka twikomereze ni indirimbo igitangaza arimo keniso irimo juno n'abana warezi bisobanuye iki nyuma y'imyaka itatu nyuma yo kubare kwibacukije indirimbo nibwo yagiye hanze bisobanuye iki kuri Bruce nk'umubyeyi wakoranye n'abana ntago ari abana ntago bakiri abana nabo ni abasaza ubu ahubwo bisobanuye ko mbona koko kuba abantu ari abantu b'abagabo ni ukuvuga ngo niba ndi mukuru wabo narabatanze muri ibi bintu uyu munsi nkaba nakwemera ko dukora n'indirimbo byanze bikunze nuko mbona ko bavuye ku rwego rumwe bakaba bageze ku rwego rundi kandi rushimishije gukora indirimbo na Bahati hari abavuze ko byaturutse ku kuba waramunze na Harmonize kubera amahari bagiye bajyana cyane na Bahati nawe yagiye gushima cyane avuga uti yaramfashije indirimbo cyane cyane garuka ku mukunzi we umuntu yakitega indirimbo hamwe wowe nawe Harmonize tuziranye ukwe kandi ni umuji wa fresh ni umujama wambereye umuntu na Bahati tuziranye ukwe kandi nawe ni umuntu wambereye umuntu buriya nagiye njya muri Kenya igihe kiri akaba ari unyakira akampostinga nk'uko nanjye yaje hano nkamwakira rero kumva ko inshuti zawe ebyiri zagiranye ikibazo njye ntago mbarumva nk'ibintu ntago mbyumvamo ibintu bya hatari yego bagiranye ikibazo ntahari ntanabizi igihe kiragera tuza guhurira Kampala muri festival ya Idikenzo ndabahuza ariko nabahuje ko bombi twari tuziranye ntago wasanga umuntu utazanye n'undi ngo ntago bishoboka so ntago twakora indirimbo kubera icyo ahubwo twakora indirimbo kubera ko ari umuhanzi nzi
guhera mbere kubera ko Bahati namutanze muri music industry yajya nanyereka n'ama text yajya nyandikira kera simusubize ariko mu byukuri sinari muzi rero namumenye nkamenya ko ari na big deal nyina n'umuntu ukomeye mu gihugu cye hari cyubahiro namugombaga kandi noneho n'imikorere hagati y'abahanzi gakomeza ariko umuntu nyina nazamura brand mu bindi bihugu byarakorohese Bruce ni igitaramo wakoze mu minsi yashize cyanavuzwe byinshi cyane Bruce made a quick stage, Mandy a quick stage in the DJ of our new quick stage, which is a good dana, Rivina Jara, team B, not team B. Oh, yeah, entertainment in each imbere of Jos. Entertainment in Nuko, Munuzgui, Mokritika, Nibisansgui, Rero, Abanyamakuru, name were stitches. Mokritika, Andy, never have a critic and the movie Kuonde. Chang was a Muga. Ni byiza nyine kubona uri kuvuga undi muntu ariko nawe turi ibigomba kugera ko social media uko nimeze magingo aya ntabwo bigisaba ko wontunze microphone batakuvuga oya nawe barakuvuga biremewe hanyuma mureka nsobanura iki kintu stage si ikintu nterura ngo ntahane byanze bikunze ari igihe kigera nkava kuri stage ibyo rero ntabwo numva ari ikintu cyaba inkuru pe kuba police yaza mu gitaramo ni ibisanzwe ko nubundi na hano police niturindira umutekano n'ibitaramo byabaye so nara performinze maze guperforminga umuhanzi wa nyuma yari kuba nje narindaje kuririmba igitaramo kirafungwa sinzi ushinzwe gufunga cyangwa se gufungura stade nta makuru ahagije mbifiteho ariko nta muntu numwe ugeze abangamira performance yanjye byari kuba ikibazo iyo mba nakuwe kuri stage nabi cyangwa se nahohotewe cyangwa se nakuwe kuri stage namaze gukora akazi nari nahamagariwe gukora rero ni ibisanzwe rwose nge nta kibazo mbibonamo ikindi bara abanyamakuru nabo nabantu yashobora kutagufana kandi so ni hamese ashobora kutagufana ubwo umunyamakuru utamfana ntago nta kibazo mufiteho pe kubera ko namaranga mutima ye apfa kuba gusa akomeza gakora akazi ke naho ibisigaye byose nuko entertaininga nuko kugira ngo kandi entertainment ntago ishyuha itarimo amatiku dushona twese yatajemo amatiku na YouTube n'izicuruze ubwo rero byanze bikunze agomba kubaho uburyo ibintu bishyuha oya ntago tubipanga ntago tubipanga ahubwo ari cyakantu kaba ari gato abantu bakagakuruza nyine bakagakuririza kigahinduka ikintu kinini ha rero ngenda nabyenje buri aho kugira ngo munceceke reka mbibabwire nti muri media aho kugira ngo munceceke muzamvuge nabi kuko iyo bagucecetse brand yawe nta hantu nta publicity mbibaho nta publicity mbibaho mu gihe ibikorwa byanjye ari byiza iyo mvuze nabi n'ubundi bucyamamaje so nje rwose ntari bimbibonamo kandi abanyamakuru narabibonye nyine byose narabibonaga nagiye ubwo sinabashije kubona ko nkurikira ama space ariko nagiye kuri Twitter narabibonye kuri YouTube narabibonye ye narabibonye bira rero nabyo bibaho none se mwebwe aho dufite umutima mufite amavoka namwe mufite amaranga mutima bakomera uti wawe ndatudafashanya kumva nyine nk'igitangaza mu kucyaka ku defense wari wagiye gusa naho hagarara igihugu kumara n'icyo kizanye inkuru zisa naho rukukasa ubifata gute iyo banditse bavuga ibitabaye ibyo iyo ikinyamakuru cyanditse cyangwa kigatangaza inkuru itabaye ibyo ntago binshimisha ariko nanone ntago mfite umwanya wo kwirukanka inyuma y'inkuru yanamaze kuba byanarangiye ahubwo icyo nkora ni ukubamenyesha ko gusa ibyo bakoze bitari byo kubera ko platform ntago ari ukubahwitura kubera ko bagira uko bakora akazi kabo ahubwo aho banyujije ibintu nshobora kutabasha kuhanyuza ubutumwa nanjye nshaka gutanga niyo mpamvu tugira imbuga nkoranyambaga nkavuga nti oya iyi nkuru abantu banditse siyo kugira ngo abafana banjye si cyangwa n'abandi bankurikira ntimubakure umutima ikinyamakuru rero mu buzima busanzwe cyemerewe gutara no gutangaza amakuru asigaye yose iyo ariyo niyo yaba ari ibikabyo cyangwa se ari iki nta kintu cyahatari kubera ko iyi ni entertainment ntabwo ari politiki yes abantu bategereje album y'icyongereza igeze irahari irasohoka mu kwezi kwa cyenda ko mbere yayo hari introduction yayo igomba kubanza gusohoka nigeze kubyandika ejo bundi ndababwira nti uyu mwaka hagiye kuba ibintu mutari mwabonesha amazi ntago rero nabeshyaga Giants of Africa ni event nini cyane irimo abahanzi bakomeye n'izindi activity nyinshi ndi kwitegura n'imbaraga zanjye zose kugira ngo nzabashe guperforminga neza kubera ko n'urubyiniro ruzaba ruriho abahanzi batoroshye
rero ngomba gushyiramo akagufu kabisa nkabikora nanjye ya concert yo muri Tanzania n'uguteganya rero muri Tanzania ntago ndi gutegura ndimo kuvugana n'abantu bamwe bamwe aba promoter ba Tanzania n'abagande bikunze habaho ikintu gikomeye aba ikintu gikomeye muri mu mpera z'uyu mwaka muri East Africa nari sudarahari ariko muri concert yiwe wabuze naze atubwira impamvu wabuze muri concert natezemo kabisa ari sud wabyakira cyo kuba moyo my brother ndavuga reka nimuzogiye kubimbaza iki kibazo muri concert yawe ari sud narabimubwiye narabimubwiye I'm going to go to the manager. Impamvu ikomeye ituma ntari wite mpavu ndamuhamagara Sudi ndavuga ni komora byatangiye gukarasha umi yanjye ubu turabigenza gute arambwira ati wefata izi nimero ugihubuka uhitumvugisha uyu muntu udusange rero ewa ndapushinga ndagerageza ariko birananira ubwo rero ni excuse ku bafana bose be expecting ko nzaba ndi muri iki gitaramo mbasezeranya ko ikindi gihe bitazongera murakoze cyane ndashimira imana kabisa ariko byose byashobotse kubera amwe byose byashobotse abantu nka Bruce bavugisha kuri kubera ikibazo kibaho hari nk'abagomba kuza bo sinda nabimenye ko impamvu batarageze ariko byibura umuntu akakubwira ati bavutse ikibazo kimeze gutya bigenze gutya na gutya na gutya harimo ababimbaza gasimba suza nkababwira nti muhumure muzamenye impamvu ariko ngize imana ndamubonye Bruce ndavuga nti ni timing nziza na opportunity kwa turi nete so ubwo barimo kweditinga mu minsi mike muraza kuyibona iyi ndirimbo iyo odisotse kuri yabundi ntago ibi officially hanze aba habura ko ishusho rigaragara noneho tugatangira kuhatwika kandi nubundi turi muri promotion y'indirimbo yitwa igitangaza ntago zagombaga kugonganira hanze harya witwa nde ewana amatwi yawe ni ikinyuranyo cye yagasuku urumva mvuga iki nakumva ikindi arinde bitumukandara yagiye hanze iriya yo ntago nayisohoye iriya yo yasohotse mu buryo tutari twateganyije kubera ko hari nk'umuntu wayifashara ya uploadinga ariko buri gihe uko isohotse turayi numwe ni muza kureba ntago muri wibone niyo muri bubone ntiri butindeho kubera ko yasohotswe mu gihe kitateganyijwe ni no kuri channel y'umuntu bita kiz oya twari reportinze ntago gihari yeah peskize ariko ntago ari kizi ura ntago ari kizi ariko buri musuko uhaganye nitangaza makuru gakubaza kuri album ya gospel yageze sasa gukorera imana nta mikino ibamo ntago ari ibintu byoroshye umuntu ashobora guhubukiramo gutya kandi harimo abametre baba babikora neza sinshaka kuzatanga ikintu kitujuje ubuziranenge iyi album rero niyo mpamvu nayicayeho neza kugira ngo nyitunganye ewa ndabizi ko ashize igihe kinini mbitangaje ariko ntago ari ikintu cyoroshye nakora ni nihuse gutyo mwihanganire turabakunda mukomeze mushyigikira umuziki wo mu Rwanda ni umuziki mwiza byatari n'abanyamahanga bareba bakabibona uretse no muri Afurika no kuri Afurika abantu bareba bakabibona ko dufite umuziki mwiza abanyarwanda rimwe mwenyine dufite nimwe bacu natwe nitwe banyu mudushyigikire ibindi muzabitubaza murakoze cyane murakoze cyane